ubukwe buhire ku banyarwanda bose mu gihugu cyose muri rusange. Turi mu nama na Bosco ya Bosco mu rugo kwa mukecuru. Nahageze nsanga begeranyije niyo ya nyuma. Rero biba ngombwa ko tuyitabira turi kumwe hano kwa mukecuru na mukecuru n'abantu bose. Yego yego. Oya, turi mu nama. Urabizi ko ndi umusaza mukuru ugomba gushingira abenegihugu, ubu tuba turimo kubaha gahunda y'uburyo tugomba kubakoreshereza ubukwe, byose turimo kubipanga neza. Sawa. Ubukwe bwa Bosco Samudi mwese muzabwitabire, mwese muzahabe, tuhabe, tuhabane kandi tubigendanemo neza cyane. Abo mu murwa mukuru Kigali, uturere twose dutatu n'utundi twose dusigaye twose 27 twose two mu ntara zose nye z'igihugu, mwese mu bumenye ko itariki niyo nyayo muzabutahe, kandi nk'uko niyo ngoma. Ntimuzasibe kandi muzakererwe, saa moya tuzabe twese twahageze, noneho gahunda zindi zose zikurikireho, kuko saa tatu imihango nyamukuru izaba yatangiye. Murakoze cyane.